ngiye gutanga ikimenyetso cya nyuma kandi iki kimenyetso niba gishaka barakibona mu mpera z'ukwezi kwa 11 no mu ntangiriro z'ukwezi kwa 12 ikimenyetso cyabonetse muri presidence y'u Rwanda ariko ntibigeze bakimenya ngiye kukibaho bagende bagishakisha nibwo bazavuga ko uyu mugabo ndi umusazi kugira ngo mbereke ko dete ishoboka pani ibintu abantu bari kwibwira ntabwo mvuguruza president yabikoze nk'umusesenguzi w'umuhanga uyu ni umuhanga si umuswa abantu baze kutaza kwitiranya ibintu ariko giye byo mvuga sinshingiye ku bwenge bw'umuntu ari wese ntabwo nizerera mu rukundo ntabwo nizerera mu bwenge nizera kubera Imana yavuganye nanjye umumama umwe ukora muri presidence sindi mu mugaruke ntumumbaze kuko izina rye rigomba kuba riraho yarampamagaye arampamagara arambwira ngo arwaye umugongo ni umumama akora muri presidence atuye i Masaka amaze kumpamagara Imana iramwira ngo uyu mumama musengera ukoresheje amazi utarabonana nawe arakira ugenda umubwira ibi bikurikira ni ikimenyetso nguhaye yuko iriya nzu ikeneye gusengerwa mbere yuko kudeta itangira mbere yuko Uganda itera umumama yarampamagaye hari mu gitondo nicaye muri salo arampamagara ni ambwira izina rye ambwira ko arwaye umugongo nanjye naramubwiye yakubwiye naho akora oya aho nkura mfite uko nahamenye kandi bo bafate urumva biroroshye ntiriwe mvuga izina ry'umuntu ndasabanya kwa President Paul Kagame w'u Rwanda barebe telefone yanjye ndayivuga ni 0783 gusa 923 n'umuntu we ukora muri presidence arayifite iyi nimero yanjye barayifite so kuvuga ngo ibiki n'ibiki n'igihe najyanaga iki gitabo iyi nimero narayisize ibaruwe ebyiri nabandikiye zose iyo nimero narayisize ntabwo nimero yanjye bari buyibura bo bagende bafate telefone yanjye bareba umuntu twavuganye mu mpera z'ukwezi kwa 12 no mu ntangiriro kuko itariki sinigeze nifata kuko ntabwo nari nzi yuko hari ikindi kizakurikiraho umudamu w'umumama ukuze arampamagara ambwira ngo ndwaye umugongo ako kanya Imana yamya ngo mubwira afata amazi umusengere utavuye ahangaha arakira nk'ikimenyetso cy'uko ugomba kumuha ubutumwa ngiye kukubwira umugore namubwiye ntifata amazi umumama aragenda arayazana amazi ndayasengera iminota 20 arongera ampamagara ibyo ni ibintu bo nibashaka bagende bafate telefone yanjye icyo kiganiro baracyumva bashaka niba hari n'ahandi hantu twigeze tuvugana n'uwo muntu arangije iminota 20 cyangwa 30 yarongera ampamagara ampamagaye aho kugira ngo amvugishe antega ibirenge arimo asirimba arimo arabyina kandi yampamagaye adashobora guhaguruka n'ahageze gute naho yicaye yafatiye ku kazi bamushyira mu modoka imodoka imugeza i Masaka yarambwiye ngo ndakize ndimo ndashima Imana umukobwa wanjye yaragiye kuzana imiti none ubu ndamubujije narikanze kuko nibwo bwa mbere icyo kintu cyari kibayeho nicyo kintu gikomeye nari nkoze mu buzima ako kanya shima Imana nanicaye muri salo ndi kumwe n'umuvandimwe Mutabaza natwe biradutungura gusa nari nzi ko igihe kizagera nkahabwa impano yo gukiza abantu ariko niwe mugore yaritangiye niwe mumama yaritangira so abantu ni umumama ukuze ntabwo sinjya nkunda gukoresha ijambo umugore cyane nubwo ryaba ntacyo ritwaye ni umumama ukuze bigeze nimugoroba yarampamagara arambwira ngo mbabarire ejo uzaze dushima Imana yishyuye tike yo kugira ngo ngere i Masaka kurumva abantu bampamagara bose sinabona tike ijyayo yishyuye tike yo kugira ngo ngere i Masaka nasanze hatumye abavandimwe be na wa mukobwa aragiye kugura imitahari twashimye Imana turasenga naramubwiye ngo mva nkurikije iby'iriya nzu yankore kuko umuntu njyana kumfunga n'ukora muri iriya nzu iyaba Imana igira umushiha cyangwa se igira inzika ntabwo mba nagusengeye ku kintu ariko ni Imana itagira umushiha ni Imana itagira inzika nagusengeye ngo ukire kugira ngo ujye kuvuga ibintu ngiye kukubwira genda ukora ibishoboka byose niyo utahura na perezida ubwe niyo wahura n'undi muntu genda umubwire yuko iriya nzu ye akoreramo ikeneye gusengerwa niyo yaba amasengesho y'iminota 5 bitabaye ibyo gusenga tuvuga ntabwo bizahagarika ibyo nahanuye kuko ibyo bintu burani nabyo abantu kuvuga ngo ukavuga ikintu bangiza ngo Imana igikuyeho nta n'ikimenyetso gusenga tuvuga ntabwo bizahagarika kudeta kuko perezida Kagame azayibona n'amaso ye ariko bizagabanya ubukana bwayo kuri we icya kabiri gusenga mvuga muri iriya nzu yo mu Rugwiro ntabwo bizahagarika igitero cy'Abagande ariko bizatuma u Rwanda rutsinda ku buryo bworoshye kubwo kwizera kwa perezida Kagame uwo mumama naramutumye muri iyi minsi rero nibwo Imana imbwiye ngo igihe nawe cyo gusengera presidence y'u Rwanda gisigaje ukwezi kumwe bivuze ngo nyuma y'itariki ya nyuma y'itariki ya nyuma y'uko kwezi icyo gikorwa nimba ntaragikoze bazabage bifashe kandi icyo gihe nyakubahwa perezida wa repubulika nimusanga icyo kiganiro nimusanga ibyo mbabwiye bitarabayeho
muryame musinzire nta kibazo kizaba gihari. Ariko nimusanga uwo mumama twaravuganye ubwo butumwa nka ashobora kuba yaratinye kubutanga, ariko ari ibintu biba biremereye bwana Karinija, kuko nawe nabonaga ko atinye kubutanga. Ariko ngeze iki gihe gusengera iriya nzi iminota 5 bizoroshya ikibazo, ariko ibimenyetso byo ntabwo bizakuraho, ntabwo iki kintu giteze kuzavaho. Uyu musirikare w'indashima azagaragara, iki nongera ngisubiremo, umusirikare w'indashima azagaragara. Ariko uko nyakubahwa Perezida Paul Kagame azizera iki kintu ndi kumubwira, uwo mudamu kugira ngo arware ntabwo yari afite gahunda yo kurwara, ni Imana yemeye ko ikibazo kibaho, yemera ko mpamagara kandi byagenze. Ntibamubaze nanjye ntibambaze, barebe ibyo bintu twavuganye kuri telefone. Hari ibintu buri utahimba bwana Karinija. Ikindi cya kabiri, nyakubahwa Perezida Paul Kagame ndabizi neza wahuye n'abatubuzi, ubuhanuzi bw'ibikwangari ni bwinshi cyane, ariko reka mwibwire ikintu kimwe, muri iki gihugu dufite amafaranga yemewe na BNL. Twese turazi ko dufite amafaranga yemewe na BNL, ariko buri munsi RIB ihorita muri yombi abantu bakoresha amafaranga y'ibikwangari. Cyaba ari ikibazo rero abantu bibwiye yuko amafaranga yose yo mu Rwanda yose ari ibikwangari, ari ibicupura, bakayajugunya, igihugu cyaba cyahuye n'akaga gakomeye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuba warahuye n'abatubuzi, ndagusaba ngo ntiwibwire yuko abantu bose bavuga iby'Imana ivuze bose ari abatubuzi. Hari abahanuzi b'ibinyoma, ariko hari n'abahanuzi b'ukuri. Kuko uyu munsi ndakubwira ngo niba narabwiye abantu ko Gasana Emmanuel uzamusubiza mu kazi, akaba ari mu kazi, kandi ukabuzi ko nge nawe ntaho twahuriye. Niba narabwiye abantu ko ngiye gutaha nta wanteguje bakabona ndatashye nkuko nabibabwiye. Niba narabwiye abantu iki n'iki byose nkabwe. Niba narabwiye abantu ko Trump azatsindwa amatora, nkabibabwira ndi mu gihome ntari kumva n'amakuru na radio, ibyo bintu bikagenda nkuko nabivuze. Kuki mwakwikiramo yuko ibintu ndi kuvuga ari itarabwa cyangwa kubabeshya? Aho rero je niwo mpagaze. Gusa nanone nyakubahwa Perezida Paul Kagame w'u Rwanda ambabarire singamije kumutera ubwoba. Nakubwiye ngo ipaje y'amateka y'uyu munsi wa none abigisha b'amateka kwirambura bizabagora, ibintu yakoze kubisubiramo bizagorana, amateka yarihariye. Ariko uyu munsi abantu bakeneye kumenya yuko nta nyungu neza mufite muri ibi bintu. Ntabwo ari uko ndi umuswa Karinija ku buryo umuntu agufunga iminsi 150 ufunze udasurwa. Byonge ntabwo nasurwaga, nta n'umuntu wo mu muryango wanjye uzaho merereye. Ntabwo ari uko ndi umuswa ku buryo ntazi biko icyo kintu cyambabaje, si uko nyawe wagahenda kari karimo. Ariko Imana arambwiye ngo bivuge utitaye ko byakubaye. Ariko kubuvuga nk'umuntu ufite iterabwoba Dani, itera bivuga nk'umuntu uri gutera abantu ubwoba. Ese ndabatera ubwango bigende gute? Uragira ngo bivuge gute? Urumva imvugo uri gukoresha wagira ngo ni imvugo ya muntu aho kuba imvugo wahukuye ku Mana. Okay, biterwa n'uburyo mwumvise Imana ivuga gute se? Ako nakabazo kamotse kubundi Imana ivuga gute? Gusa abantu biremeye uko Imana ivuga bitewe n'Imana biremeye mu mitwe yabo. Igihe cyose ibyo uvuga bihagazeho, genda avuga nk'umuntu ufite ibyo mpagazeho. Nta muntu ntera ubwoba guteze. Abantu se ntibasenga ntibanakomeye. Watera ubwoba umuntu ufite imbunda, ufite ikintu ufite mu ntoki n'igitabo. Iki gitabo se cyatera abantu ubwoba, ariko buri amaherezo y'inzira n'umunsi. Ngiye reka nkubwireka neza, ntago ari ugutera abantu ubwoba, si no gusuzugura urwego rw'ubutegetsi, si no gusuzugura Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Imana nahuye nayo inyemera kuvuga nafite ubwoba. Nta muntu mubahuka, nta n'umuntu njya ngira hinzika, yewe n'umupolisi wa nkubise nta kibazo mufiteho rwose. Gusa njya nivugira ikintu kimwe, Imana izamfashe ubwo ibindi kuvuga bizaba bibaye, ntihazagire telefone y'umuyobozi n'umwe umpamagara uretse telefone y'umupolisi wa nkubise, niyo yonyine nakwitaba, kuko nta muntu uzampata kwitaba telefone. Umupolisi wa nkubise cyakoze we nampamagara nzamwita, kuko nanjye hari icyo nzamubaza ntikute noneho mbaye muzima bigenze gute. Ntabwo ari iterabwoba rero, buri umuntu wese afite imivugire ye kuvuga, ariko n'ubundi nta Imana ivuga gute se? Biri abantu bafata marayika, bafata shitani bakamwambika ibikanzu by'umukara, bagafata marayika hejuru bakamwambika ibikanzu by'umweru, kandi Yesu akavuga ngo marayika, ngo shitani azihindura nka marayika w'iki? Nka marayika w'umucyo. Mwege mwajya kumushushanya mukagaragaza shitani nk'umuntu w'umwijima, uwo shitani se yashuka nde kandi yagaragaje uwo ari we? Oya, ntabwo imvugo y'Imana igira agaciro bitewe n'ibyo uvuga bihagazeho. Uyu munsi ariko uwo musirikare uzakora kudetana n'ubu ntabwo uramubona mu masura ujya ubona y'abasirikare. Iki kibazo gisimbuke, gisimbuke. Ariko uramuzi wenda nibwo utambuka. Icyo nemera cyo nawe ubwo arabizi neza, aranyumva. Ariko uramuzi wowe? Ubwo aranyumva. Ariko waramuzi? Ariko ubwo aranyumva, azi neza yuko ikibazo ahora yibaza ni kimwe, nabwiwe n'icyo umugambi we. Nicyo kibazo cyonyine ahora yibaza. Wawubwiwe n'Imana sibyo? Nicyo cyonyine yibaza nyine, nicyo cyonyine. Warabizi rwose, wowe warabizi. Ariko wowe ntumuzi? Arabizi we gusa. Dukomeze. Ndavuga wowe ntumuzi. Icyo kibazo buri hari byinshi nigeze ngusubiza, buri kibazo ngisubiza mu gihe cyacyo. Kuki abantu bashaka kumenya se? Erega narabyanditse. Ndavuga wowe, tobe ntabwo tubishaka. Ntabwo ibyo ndi hano byose nzi singombwa kubivuga. Ntabwo tukubaje ngo ninde, uramuzi gusa cyangwa ntawuzi? Ni umusirikare. Nyine uramuzi? Nzi ko ari umusirikare. Ariko wanyuzwe n'icyo gisubizo ndi kuguha. Wanyamwuga watinda kunyurwa, ni umusirikare.
ariko we arabizi neza. Wenda ikindi nabwira abanyarwanda, ari mu myiteguro ageze kure, ntabwo azabireka kubera ko afite ikibazo kimwe, ntabwo azabireka. Impamvu atazabireka, nawe arabizi yuko umugambi nawe uvumbuye mbere y'igihe, ariko arabona yuko kugira ngo ibyo byagatumye ahubwo awureka avuga ati naratahuwe reka mbireke. Ariko akabazo k'amatsiko, ntabwo Imana yikwereka finali y'ikintu, bakubwira ngo umutima uri mu rupfu ntabwo wumva, turi kubyumvikanaho. Buriya iyi Imana izawunangira nk'uko yanangiye uwa Farawo. Icyatumye abikora cyo sindakinjiramo cyane, ntabwo nigeze kuko sinjya mvuga ibintu nazi neza. Ariko iyi Imana ikwereka finali y'ikintu. Iyo finali wowe umaze kubona finali, dufata urugero, niba nahubonye ko nzahura na Kanijabo yambaye umweru, nta kintu nakora ngo Kanijabo tuzahura yambaye umwenda w'umutuku. Ubwo ibyo mbonye ni umunsi, ni gufata bya bindi bizaba kuri finali nkebe na mbere y'igihe. Ntabwo umusirikare agomba kubireka, ahubwo igihe hari uyu munsi wa none, uburyo ibintu bizaremera kuri nyakubahwa Perezida Paul Kagame n'uburyo bizoroha niwe uzabigera, kuko no kumwandikira navuga ngo ntuzirirwe umukeka kuko ntuzamumenya. Bivuze yamuketse yamufata, bivuze ngo mu bafunze ntarimo, yamuketse yamufunga. Aramutse afunzwe ntabwo yaba akiyikoze. Mu yandi magambo, ni umuntu udakekwa mbere na mbere. Icyo cyo kibanza gifatwe gutyo. Nubwo bajya kumukeka, hajyaho igihe kugira ngo ibyo Imana avuze bisohore, atari uko igamije gukora ibintu bibi cyane mu Rwanda, ari ukugira ngo reka mbabwire ikintu kimwe. Uyu munsi hari abantu bajya bicara ngo turashaka gusimbura perezida, ibyo ntumbona mbibabwira. Ubwo rero niho ngera nkaba umwanzi w'abantu bose, ngo hamwe ngo uvuga neza perezida, ahandi ngo kaza kumutera ubwoba. Abantu baricara bakavuga ati turashaka gusimbura perezida, nanjye nkabwa nti muwe mubyihoreye, iriya ntebe yo mu rugwiro aracyayicayeho. Noneho nabibabwira bati wowe ahubwo utangiye kuvanga ibintu. Ngo mpura ikibazo, abantu bashaka kuvuga ibintu mu buryo bwabo, abakunda ubutegetsi nkavuga mu buryo bakunda ubutegetsi, nawe urwo nkavuga mu buryo banga ubutegetsi. Ariko je niba Imana ikimbwira ngo Perezida Paul Kagame aracyahari, aracyayoborwa, nimbwira abashaka ubutegetsi bibashurije mwerwe misaho, nge ndaza mbivuga uko biri, ntago mbivuga nkurikije ubwishi bwarwanya ubutegetsi. Noneho ukasanga noneho hakaba n'ikindi kintu, uyu munsi abanyarwanda tugeze ku rwego sinjya nkunda kuvuga ubundi ku bandi bantu bwana Kanijabo, kuburiya shitani hari ikinyoma atabeshya, kuko wazi ubwenge hari ibintu atakora ubundi. Ariko uyu munsi urajya kubona ukabona ngo dufite perezida wacu Padiri Nahimana, ni urugero ngiye gutanga. Umuntu ubeshya kurusha shitani ntabwo ashobora kubeshya ko umuntu yapfuye kandi ahari, kuko icyo kinyoma ntiyagitinyuka. Shitani wavuga ngo umuntu yarapfuye kandi ahari, ubu mureba. Ariko umugabo aratinyuka akabeshya ngo Perezida Paul Kagame yarapfuye. Sinshaka kwinjira mu bibazo bafitanye, ariko se koko niba tugeze ku rwego, ubundi Sodomu ni Gomora hazize iki? Hazize gukora ibyaha bitakagombye ko bikorwa. Niba tugeze ku rwego rwo kuvuga ngo umuntu arakubeshya ngo perezida yarapfuye, nyuma ukagaragara ko ariho